gukingura hakinze. Kandi iyi tekinike yo gukingura hakinze irasanzwe ku Mana. Imana iherutse gukingurira Petero, imukingurira yari akinzwe, yari yaguye mu maboko ya Herode. Imana ikingura inzugi eshatu ikoresheje marayika wayo. Ndagira ngo kandi tubasuhuze, ariko kandi tunashimira Imana ikomeje guhagararana namwe, kandi mbifurize umugisha w'Imana. Imana ibahezagire. Nkuko tumubizi, nitwa Spiri Hakizimana. Turimo turaganira ijambo ry'Imana, abantu badukurikira mu buryo butandukanye, ari abari hano ndetse n'abandi bari hirya no hino ku isi badukurikira. Mwese tubahaye ikaze mu ijambo ry'Imana, kandi tunayifuriza ibihe byiza. Imana ibahe umugisha. Ndagira ngo rero tuganire ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Yosuwa, igice cyaho cya gatandatu. Turasoma umurongo wa mbere, tuganire wenda bike muri byinshi, kuko tuzagenda tuvugana umunsi ku wundi. Tuganire kuri aya magambo nifuje ko tuganiraho, mpishuriwe n'umwuka w'Imana kugira ngo tuyavugeho. Haranditse hati, ariko i Yeriko hari hakinzwe cyane, kuko batinyaga Abisirayeli, nta wasohokaga nta n'uwinjiraga. Uwiteka abwira Yosuwa ati, dore nkugabije Yeriko n'umwami waho n'intwari zaho. Amen. Reka turekeraho kugira ngo tutavuga ibintu byinshi. Amagambo ngendereye cyangwa se ijambo ngendereye kuvuga ni ukuvuga ngo nta winjira nta usohoka, Imana igushyiriyeho irembo ryihariye. Nta winjira nta usohoka, Imana igushyiriyeho irembo ryawe ryihariye. Bishatse kuvuga iki? Nituvuga ku mateka y'Abisirayeli, turaza kubona ko Abisirayeli bubatse cyangwa se bageze i Yeriko basangana ahantu hakinzwe cyane, basanga abantu baho ni abantu bameze nk'ababiteguye. Ikindi navuga ni uko i Yeriko wari umujyi ukomeye, wari umujyi ufite sekirite, wari umujyi uri ku rwego rukomeye, wari umujyi udasanzwe, ku buryo bari baranashyizeho n'amarembo amwe cyangwa se ahantu ho kwinjirira hamwe, ku buryo nta muntu wapfaga kwinjira atabiherewe uburenganzira. Hanyuma Imana ariko yari yarabwiye Abisirayeli ko izabinjiza mu gihugu cya Kanani. Nagiye mu mateka maremare ngo dusa naho ariyo dutindamo, ndashaka kukubwira ngo nta winjira nta usohoka, Imana igushyiriyeho irembo. Kuki igiye kugushyiriraho irembo ryawe ryihariye? Nubwo Abanyayeriko bari barugariye barakinze, birengagije ko Abisirayeli bafite Imana, Imana ikingura inzugi zose. Imana yari yabemereye kubirembo. Shaka kuvuga iki? Ahantu hose harakinze, naho gucahari. Nta murenge utagira uyobora, nta ntebe idafite uyicayeho, nta seta idafite uyikoreraho. Ahantu hose harakinze. Yewe ni iby'Imana ikubwira.
irabikubwira izi ko hakinze nta kibanza kidafite ukibaruyeho. Niyo ikubwira ngo nzagutuza mu mugi, ariko irabizi ko ahantu hose buri butaka bufite nyirabwo, ariko nta winjira nta usohoka. Imana igiye kugushyiriramo irembo, nubwo ahantu hose hari okipe, nubwo Imana ikubwira akazi ariko nta kazi kadafite ugakora. Ariko yigeze ibwira kuro iramubwira ngo nubwo bakenyeye nzakenyuruza aba kugira ngo nkukingurire inzugi. Biravuga iki? Imana igufite irembo ryo kukunyuzamo. Yesu yaravuze ngo ni ngerembo, umuntu niyinjira muri jye azakizwa. Bivuga ngo ubwo twamenyanye n'irembo nta rugi na rumwe ruzadukingirana. Haleluya! Kubera iki? Abisirayeli bari baziranye n'Imana izi gukingura hakinze, kandi iyi tekinike yo gukingura hakinze irasanzwe ku Mana. Imana iherutse gukingurira Petero, imukingurira yari akinzwe, yari yaguye mu maboko ya Herode. Imana ikingura inzugi eshatu ikoresheje marayika wayo. Abari barinze gereza n'uyu munsi ntibarasobanukirwa iyo operasiyo uko yakozwe, ntibarayumva. Ibi byatwemeje yuko tuziranye n'Imana ikinga ntihagire ukingura, yakingura ntihagire ukinga. Irembo ryawe rirahari, irembo ryawe wacamo rirahari, irembo ryawe ndagira ngo nguhanurire, nkubwire ngo nta winjira nta usohoka. Imana igushyiriyeho irembo, wabyanga wabyemera, Imana igushyirireho irembo. Ikintu cyose gifite bene cyo, ikintu cyose gifite bene cyo uragikoraho umwaka kubwira ngo ni icyanjye. Nta bintu bisaguka, ibintu byose birahari, bifite bene byo. Ariko kuko uziranye n'irembo, kubera iki? Hashize igihe kinini, imyaka ibihumbi irashize, Imana ishyizeho serivisi z'irembo. Gushyiraho sisiteme y'irembo rimwe yo kunyuzwamo ibintu bigaca, ibindi bigaca mu irembo rimwe bikagira cyane imwe cyangwa se umurongo umwe, umuyoboro umwe, iyo ni sisiteme y'Imana. Iyo ni sisiteme y'Imana kandi yubatswe kera n'Imana, kuko ibintu binyuze mu marembo bishatse byose bigira akavuyo. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo ni ngerembo, nta muntu ushobora kujya kwa data namujyana, nta rindi rembo ririho, nta n'irindi abahanga bazavumbura, nta rindi rembo rizaboneka, nta rindi abantu bahangarisha uretse Kristo. Kristo niwe rembo, niwe rembo ry'ubwenge, niwe rembo ry'ubutunzi, niwe rembo ry'ubukire, niwe rembo ry'urubyaro, niwe rembo ry'akazi, niwe rembo ry'ejo hacu, niwe rembo ry'icyizere dufite, niwe rembo tuzacamo tujya mu bwami bw'Imana. Imana yashyizemo, yashyizeho irembo mu rwego rwo gukora serivisi zayo neza. Bibiliya iravuga ngo nimugire icyo musaba, Imana yashyizeho irembo. Niba hari icyo ukeneye mu Mana,
niba hari icyo ukeneye ku Mana, nta yindi nzira uretse Kristo. Yemeye kutubera irembo riduhuza n'Imana, yemera kutubera irembo riduhuza na Data. Imigisha yacu, imibereho yacu, ubuzima bwacu, ibyo tuzakira n'ibyo tuzatunga, nta rindi rembo byacamo uretse Kristo. Umugisha wawe uri mu irembo rya Kristo. Ibi kandi n'ibihugu birabikoresha na Leta irabikoresha, kuba hariho serivisi z'irembo, kubona perime ni mu irembo. Igitabo cy'ikibanza niba ari igitabo cy'ikibanza, niba ari igipapuro cy'ubutaka ni mu irembo. Ushaka pasiporo niyinjire mu irembo, ushaka akazi niyinjire mu irembo, ushaka kumenya andi makuru yose ajyanye na serivisi zitangwa niyinjire mu irembo. Ubwo buryo kandi ushaka gusora niyinjire mu irembo. Ibyo ubwo buryo iyo uwo muyoboro ntabwo ari uwo Leta izanye vuba, ahubwo wari uriho no muri Bibiliya. Imana yari yashyizeho izo serivisi. Niba ufite icyifuzo, niba ushaka urubyaro, niba ushaka ubwenge, niba ushaka kubaho neza, niba ushaka ubugingo, niba ushaka kubana n'Imana, dore irembo ni Kristo. Yesu niwe rembo. Muririmbyi yararimbye ngo Yesu niwe wuguruye rwa rurembo rwo mu ijuru, kugira ngo ndwinjiremo kubw'ubuntu bwishakira. Yesu niwe wuguruye rwa rurembo rwo mu ijuru, kugira ngo ndwinjiremo kubw'ubuntu bwishagira. Nababaye iminsi myinshi, nasaga n'inyoni igwa, natakiye umwami Yesu, nawe ntiyanyirukana. Yesu niwe wuguruye rwa rurembo rwo mu ijuru, kugira ngo ndwinjiremo kubw'ubuntu bwishagira. Yesu yandikiye Yohana, cyangwa se ibyahishuriwe Yohana. Yabwiye Yohana aramubwira ngo ufite urufunguzo, ukinga ntihagire ukingura, uvuga ntibavuguruze, utegeka ntibagire icyo bahindura. Avuganye nawe aya magambo, yaravuze ngo shyize urugi rukinguye imbere yawe. Nta muntu ubasha kurukinga, nta mutekinisiye w'umuhanga uzaza akinga urugi. Kandi impamvu nduhashyize nuko witondeye amagambo yanjye, impamvu nduhashyize nuko wanyubahishije ahiherereye, kandi impamvu mashyize urugi rukinguye nuko wakomeje kwihangana, impamvu mashyize urugi rukinguye nuko wakomeje kwizera. Olala bisaya lele odestanse egine montra, mashyize urugi rukinguye. Umva Imana yavuganye n'uwo bita Kuru, iramubwira ngo umva yawe Kuru, uwo nimicishije amavuta nkamuneshereza amahanga. Hari amahanga Imana yakuneshereje, yakuneshereza ya mahanga muturanye yari yiteguye kuseba, yakuneshereje ya mahanga mukorana ku kazi yari yiteguye ko wirukanwa, yakuneshereje ya mahanga yari ategereje ku mwara. Umva uko yabwiye Kuru, yaramubwiye ngo dore nkugiye imbere, nkugiye imbere. Ati dore nkugiye imbere, Imana ikugenda imbere. Ati dore nkugiye imbere, ndaringaniza hataringaniye, ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri.
nzaguha ubutunzi bw'ahantu wiherereye. Irababwira ngo yewe ku amarembo yawe ntabwo azugarirwa, amarembo yawe ntabwo azafungwa, amarembo yawe kuko wubahishije Imana. Akira ubuhanuzi, nafashijwe Mana. Akira ubuhanuzi, amarembo yawe ntabwo azugarirwa kuko wubahishije Imana, kuko wakoranye nayo, kuko wagendanye nayo. Olaraziriboniwa, irembo ryawe rirakingutse, amarembo yawe ntawe uzayakinga, ntawe winjira, ntawe usohoka. Imana igushyiriyeho irembo, amahirwe yabuze Imana iguhaye ayawe. Ibintu byanze, ibyawe biremeye, iby'abandi byapfuye, ibyawe birazutse. Arara, akira. Ndavuze ngo akira. Lopele fosikara dene kostini. Oui, le basta anedotika raziwa. Imana igukingurira irembo. Umaze iminsi ugendagenda ku gikuta cyasaga n'igikinze. Umaze iminsi ugenda ugahura n'ibintu by'igikuta bikubuza kwinjira. Umva, ukinga ntihagire ukingura, aguhaye ifunguzo. Ukinga ntihagire ukingura, arakubwiye ngo aragukinguriye. Ukinga ntihagire ukingura, ahamije aya magambo, arakubwiye ngo akira. Imana irakugururiye. Wizeranye nanjye? Dore Imana ije gukora ikintu gikomeye. Dore Imana ije guhindura ibintu. Irembo ryawe rirakingutse. Elele bostila enedoshikarabaya. Wiwi, uri Imana data wa twese. Uri Jehova. Uri Jehova Sham. Uri Elohim. Uri Adonai. Imana ihindura ibintu ku buzima bwawe. Ndagira ngo dusengane Imana, kuko hari ibintu Imana ikoze. Hari ibintu Imana ikoze. Ntawe winjira, ntawe usohoka. Imana igushyiriyeho irembo. Imana ije kuguha serivisi nziza. Wari umaze igihe ukeneye. Imana ije kuguha serivisi nziza zikugeza mu bwami bwayo. Imana ije kuguha serivisi nziza zituma ubana n'umugore wawe neza. Imana ije kuguha serivisi nziza zituma ushingirwa. Imana ikora ibintu bikomeye. Reka rero mbashimire mwe mwarimu duteze yombi muri hano, namwe n'abandi badukurikiye. Muhabwe umugisha n'Imana, muhaguruke dusenga n'Imana. Imana ikomeze ikora imirimo ikomeye. Imana ibashyigikire mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Mana turagushimiye. Tumaze igihe dusa n'abakingiranye, ntabwo twari tuzi aho turi, ariko Imana ije guhindura ibintu. Iyo uje gukora ibintu by'impinduka, amatwi yanjye arabyumva. Iyo uje kurema ibintu bidasanzwe, amaso yanjye atangira kubibona. Ndatangaza impinduka muri iri teraniro. Ndatangaza ibintu ugiye, irembo rikingutse kuri aba bantu bankurikiye. Ndatangaza irembo rikingutse ku bari ku migabane itandukanye. Ndatangaza irembo rikingutse ku buzima bwari bwarakingiranwe. Uwiteka nabohore. Bohora ibintu byari biboshye, rema ibintu bikomeye, hindura amateka. Imbaraga z'Imana nizikora imirimo. Imbaraga z'Imana zireba ibintu bidasanzwe. Urakoze nyiringabo, urakoze kukoza ibintu bikomeye. Abadukurikiye bose bahabwa umugisha. Ari abakurikiye ubutumwa bwiza, ari abari muri iteraniro n'abandi badukurikiye ahantu ku irembo ryera TV, mbatuyeho umugisha ukomeye. Uhereye none ibyabo byivangemo. Uhereye none bakira ubutabazi buturutse kuri wowe. Uhereye none wirengagize ibicumuro byabo. Uhereye none bakira imbabazi zawe n'amavuta y'uburinzi ku buzima bwabo. Urakoze yuko ukoze ibirenze ibyo usabye mu izina rya Yesu Kristo.
Amen. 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 Muhabwe umugisha mu izina rya Yesu. Amen.